Isaha yo gutuma ubaho neza mu buzima bwawe bwa buri munsi, isaha yo guhora wishimye kubera ibyishimo, isaha yo guhora wumva unyuzwe kandi unezerewe, isaha yo kongera gutekereza kuri ya mbuto y'ubuzima bwawe, isaha yo kongera kandi gutekereza kumva uwo ukunda ukamenya ahantu ari. Ni isaha kandi idusubiza ku isoko y'aho twakundanye cyangwa se y'abo twakunze. Isaha yo kumva uwo twahemukiye tugomba kumusaba imbabazi. Ni isaha yongera kutwibutsa kandi inzira y'urukundo icyo ari cyo n'inzira y'abo dukunda icyo ari cyo. Ese bivuze iki? Bisobanura iki? Kubaho mu rukundo usa naho ugendera mu kigare ntacyo byakumarira. Kubaho mu rukundo uwo ukunda uhora umubabaza ntacyo byakumarira. Nanjye ubwanjye ubivuga ndagira amakosa ariko nkemera gusaba imbabazi. Niba ukoresha Facebook, jya kuri Facebook, ndi live kuri Facebook yanjye Nshimiyimana Eric, ndi live. Wagenda ukamfollowinga kuri like, cyangwa se ukajya kuri YouTube channel yanjye Ibizaza TV Rwanda, ukareba n'ubundi ibyo mbona bashyiriyeho. Iyi saha kandi yaruhura umutima, ni isaha yo kukongera kwibutsa ko ufitiye ideni umukunzi wawe. Umunsi umwe umukobwa witwa Liliane yakundanye n'umuhungu, barakundana, bava primaire bakundana, secondaire bavugana bakundana, kaminuza bakundana, no mu nsengero imirimo bakoraga barakundana. Ariko muri ibyo bikorwa bakoraga nta n'umwe wigeze ubwira undi ko amukunda. Ni ukuvuga ngo ni bya bimenyetso bigaragaza ko umuntu muvugana, mushobora kuba muri kumwe mugendana, ariko nyamara nta wigeze abwira undi ati ndagukunda, cyangwa se my friend, my love, te amo. Nta n'umwe byabayeho habe na gato. Umukobwa Liliane yageragezaga kujya kureba chéri we mu rugo, kubera ko yari afite ikiri mu mutima we, ati ntabwo bishoboka ko byibura nabwira umukunzi wanjye ngo ndagukunda, kuko urumva mu muco wa kinyarwanda ubundi biragoye kugira ngo uzabone umukobwa abwiye umuhungu ngo ndagukunda, ndifuza kubana nawe, ndifuza kugendana nawe. Icyo gihe byaje kuba rero, maze secondaire barayisoza, n'ubundi Liliane atigeze ko umukunzi we amubwiye ngo ndagukunda, reka da, byaranze. Muri kaminuza naho baje gukomeza kwigana, Liliane n'ubundi akomeza gutegereza ngo yumve byibura niba chéri we azamuga ati ndagukunda, n'ubundi byaranze. Icyo gihe rero Liliane yaje gukomeza gutya ajya gukora mu majyepfo. Mu karere ka Kayonza, mu karere ka Nyanza, ageze mu majyepfo n'ubundi, ariko akaba akunda cyane chéri we umukunda, ubwo basangiye buri kimwe, ubuzima bwose, yaba ubwiza n'ububi barabusangiye. Lilian ageze mu majyepfo mu kazi, ahakubitana n'umusore mwiza cyane, umusore n'ubundi umwishimira, umusore n'ubundi bamwereka ko byose bishoboka mu rukundo. Umusore aratinyuka abwira ati: "Lilian, ndagukunda cyane byiteka mu mutima wanjye. Je t'aime, I love you. Na mimi nakupenda sana." Nshimiyimana Samweli, kamwifuriza ibihe byiza, nanjye muteze yombi. Ibyo birangiye, umukobwa ati: "Reka reka, ntabwo byashoboka, mfite undi mukunzi." Ati: "Mfite undi muhungu nkundana nawe kandi ndamukunda cyane, tumaze igihe dukundana, nibinashoboka niwe tuzabana by'iteka." Icyo gihe ibyo byarabaye. Bimaze kuba, amahoro arataha, ariko Liliane yanga gutanga urukundo. Yanze gutanga urukundo. Izi ikintu cyabaye, wa muhungu yakomeze gushyiramo imbaraga, nawe akomeza gukunda Liliane mpaka. Ni nk'uko wajyanye yavuga ati: "Tuzagendana mpaka Kampala." Ati: "Tuzagendana mpaka Kampala, tugendane." Ibyo byose bimaze kuba, Liliane yaje kugaruka, aza kureba umukunzi we i Kigali aho yari ari mu kazi. Yaje yishimye cyane, anezerewe, azi neza ko akumbuye umukunzi we. Liliane agize arirekura, kwa kuntu uvuga ati umukobwa yari yarifunze imyaka myinshi, yagezeho arirekura bishoboka. Yagezeho arirekura bishoboka kugira ngo byibura arebe ko umuchéri we yaba amwizeye. Liliane yaragendaga akaryama ku buriri, akaryama muri salon, akaryama mu ntebe, yewe akanamba ko kuntu ushobora gusanga wambaye n'ubusa, kugira ngo arebe byibura niba akiriho hari ikiri namushitura, byibura arebe ko byibura hari sentiment yagirira umukobwa. Reka da, kubera ko uzi ikintu cye cyarabiteye, chéri wa Liliane yarafashe Liliane nka sister we, Liliane nawe akaba yari yarafashe chéri we nka brother we. Urumva icyo kintu? Uyu mugabe yari yarabuze ahantu yahera abwira Liliane ngo ndagukunda, mu gihe imyaka yose, ibihe byose babanye, babwiraga ati brother, undi ati sister. Agira ubwoba ati: "Ndahere mubwira ko mukunda? Ese mubwiye ko mukunda akambwira ngo afite undi, byagenda gute? Ese mubwiye ko mukunda akambwira ko bitakunda, nabigenza nte, ko najya kwiyahura?" Mugabe yanze kubwira Liliane ko amukunda, nyamaze Liliane yaramukundaga cyane by'iteka. Liliane yabonye agiye kugera mu myaka 30, imaze kuba myinshi cyane. Abati: "Ibi ntabwo nabishobora." Wa muhungu bakundanye mu majyepfo reka atamukunda, yaramwemeye ati: "Nanjye ndagukunda." Yatanze urukundo, yabaye nk'uworosoraga uwabyukaga. Liliane yabaye nk'uworosoraga uwabyukaga, muri make yabaye nk'ukuraho ishuka, ayikuraho asanga undi yamaze kuyikuraho kera cyane. Icyo bita amabanga n'urukundo ni uko biba bimeze. Abantu mudukurikiye kuri Facebook, reka tubifurize ibihe byiza. Umuntu. Witwa Nshimiyimana Samuel, kamwifuriza ibihe byiza. Karine, namwifuriza ibihe byiza, ndi kukureba rwose, naguteye yambu cyane. Wa muhungu icyo yakoze, nta minsi 3 yaciyemo, hari ku cyumweru, yahise ajya kumwerekana mu rusengero. Nizere ko byumvishe neza, yahise ajya kumwerekana mu rusengero. Amaze kumwerekana mu rusengero, mu gihe bari imbere kwa kundi bantu baba bari kuhimbaza, pasiteri kuvuga ijambo ry'Imana, ntabwo yari azi ko Liliane na chéri we bicaye imbere mu ntebe z'imbere, aho baba bicaje mu nsengero, ngira ngo murabizi. Uyu mugabe nawe yari yicaye inyuma ku ntebe z'inyuma, ntabwo azi ibyo Liliane ku byagenze. Bavuze ati: "Rero tugiye kuberekana abageni." Ati: "Haleluya." Ati: "Uyu munsi dufite ubukwe bwiza cyane mu rusengero rwacu, abana bacu bifuza kuzatwereka ibirori." Ati: "Liliane na chéri we nibahaguruke batwiyereke." Mugabe nta kindi cyamuje mu mutwe, ni chéri we Liliane, cyangwa se unakita nk'umukunzi we Liliane. Agiye kureba abona ni Liliane koko, byaramucanze, biramucanga cyane. Yasohotse mu rusengero amateraniro atarangiye. Mugabe yasohotse mu rusengero amateraniro atarangiye, ni akasamutwe. Yasohotse hanze ararira, amaso aratukura. Liliane nawe akimara kuvuga ijambo mu rusengero, akimara kwemera no kwerekwa, yasohotse hanze n'ubundi umutima wari uri kuri Mugabe. Yasohotse hanze yirukanka agiye kureba Mugabe bigenze gute. Agiye kureba Mugabe, asanga Mugabe arimo ararira, agahinda kamwishe, biramucanga. Liliane aramubwira ati: "Wambwiye ikibazo ufite ku mutima wawe, niki kiri gutuma urira?" Mugabe n'ubundi yanga kuvuga, ati: "Nyamaze naragukunze, nifuje ko wambera umugore wanjye, nifuje ko wambera uwanjye ibihe byose." Ariko Mugabe n'ubundi yanga kurivuga. Liliane yerekwa ati: "N'ubundi niyo Mugabe yarivuga, nubwo namaze kwerekwa mu rusengero, nakemera uyu nkamuhomba, ariko byibura nkasanga umuhungu nakunze Mugabe." Mugabe yanga kurivuga. Ibyo birangiye, umukobwa yaragiye n'ubundi ataha kwa Mugabe, yiryamira ku buriri n'agahinda kenshi, yibuka ukuntu yemereye umukunzi wundi mu rusengero, uwo yakunze batari kumwe. Araryama, byibura aryama ku burengero yuko byibura Mugabe yarivuga akemera agatobora, ariko Mugabe biranga. Umuntu bita Kwizera Bernard, nawe ndi kukubona live kuri Facebook, nkwishimiye kandi nawe nkuhaye ikaze. Byaranze, Mugabe yanga kubwira Liliane ko amukunda. Liliane byanze, aravuga ati: "Wabona uyu muhungu kuko atankunda, ari ngiye wamwikundishwagaho." Arangije ararekura. Mu gihe bari bategereje ubukwe, kugira ngo ubukwe bwa Liliane na chéri we bube, Liliane yari ari mu muhanda, imodoka iramugonga. Imaze kumugonga, batwara kwa muganga. Mu gihe batwaye kwa muganga, n'ubundi Mugabe niwe wamugiyeho ajya kumurwaza, ariko birangira n'ubundi Liliane yitahiye. Liliane yitaba Imana gutyo. Liliane yitaba Imana. Umukobwa yiteye Imana n'ubukwe bw'atabukoze n'umukunzi we yakundaga batanabanye. Ibyo byararangiye, Mugabe ajya gushyingura. Agiye gushyingura, hari ajenda itukura yari iri aho ngaho. Kwa kundi bari kuvuga, bari gusezera ku nshuti n'umuryango, bari gusezera ku witabye Imana ari wo Liliane, basomye ajenda ya Liliane ku gituro cyangwa se aho bashyinguye, bagiye gushyingura Liliane. Mugabe yari ari aho ngaho, nawe yari gukora ibishoboka byose, agahinda kamwishe, ibibazo byamurenze, arimo aratekereza ukuntu Liliane amusize. Muri ajenda, ku rupapuro rwe rwa mbere, hari handitse ngo: "Mu myaka yose tumaranye, urukundo rwanjye, nategereje ko umbwira ko unkunda ndaheba. Muri make twaga twizera ko nzakubera umugore ukambera umugabo. Mugabe, naragukunze, ngukunda n'ubuzima bwanjye bwose, ariko nagukunze urudashoboka kuko nagukunze wowe utankunda habe na gato. Nategereje ko umbwira ko unkunda ndaheba, ntegereza ko umbwira ko byibura unshaka ndaheba. Mugabe, nemeye kujya gushakana n'uriya musore, ntabwo namukunze habe na gato. N'igihe twari turi mu rusengero, nasohotse hanze ndi kurira, mfite agahinda, ibintu nemeye imbere y'Imana kandi bitari ibyo. Ndavuga ni wenda ubwo nsohotse hanze basi uravuga ko nkunda ndaheba. None n'ubundi ntashye nsanze umusore ntakunda. Bye, ugira ibihe byiza. Gusa nuzagira uwo ukunda ukamushaka muzabana, ariko uzibuke ko ari njye wagukunze mbere y'abandi bose. Ngaye nguko." Nuko ruhura umutima yacu y'uyu munsi, yo kuri uyu wa mbere w'icyumweru, tariki 26 z'ukwezi kwa munani, umwaka w'2024 imeze. Muri make, wa muhungu we, nukunda umukobwa uzabimubwira. Wa mukobwa we, inama nakugira, nubona umuhungu mukundana ari gutinda kukubwira ibigezweho, uzakore gutya, utobora urimubwire, nta kibazo. Tobora uvuge. Tobora urivuge, nashake akubwire ko atagukunda, ntacyo bitwaye, ariko byibura urivuge. Niyo uri umutima yacu y'uyu munsi. Mwegere, umufate ikiganza, n'ibinirimbo umusome, umuririmbire, umukorere imitoma yose ishoboka, ariko mu gihe utazamubwira ko umukunda, ntacyo bizaba bivuze.